reka ngusuze kandi nkwifurize ukomeza kugubwa neza cyane ubudahwema kutwereka ko ubana natwe umunsi ku munsi ahorereye hose waba uri mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se uranze igihugu cy'u Rwanda reka twifurize gukomeza kugubwa neza nanone reka tubone no kuguha ikaze muri iyi nkuru ya none cyo tumukundwa rero nyemerera turebere hamwe izi breaking news natwe namakuru mashya arimo aratugeraho muri kano kanya ni inkuru y'incamugongo ni inkuru ikomeje kugenda igaruka cyane mu karere ka Gicumbi n'urupfu rw'umupadiri rwaje kuba rwakomeje kugenda ruriza benshi muri wowe rero shuro kwise wibaza ibibazo byinshi ukabibaje uti si uyu mupadiri yaba yazize iki dore ko amakuru akomeje kugenda anagaruka ruko uyu mupadiri yakoreraga ubutumwa bwe muri diyosezi ya Byumba hano muri kano karere ka Gicumbi ni inkuru rero y'urupfu rwe ikomeje kugenda igarukaho cyane aba ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu binyamakuru bigiye bitandukanye natwe tukaba tuje rero kugira ngo tukugezeho update z'iyi nkuru ikomeje kugenda ibabaza abatari bake hano mu karere ka Gicumbi by'umwihariko aho uyu mupadiri yakoreraga ubutumwa bwe ni inkuru rero iri kubabaza benshi si mu karere ka Gicumbi gusa uyu mupadiri akomeje kugenda ababaza abatari bake ndetse n'ahandi hantu hose hagiye hatandukanye aho uyu mupadiri hose yarazwi bikaba ari ibintu byakomeje kugenda bibashengura imitima turaje rero ngo tugusasanurire iby'iyi nkuru tube twanakubwira iki uyu mupadiri yaje kuba yazira dore ko ngo yaje kwitaba Imana mu buryo butunguranye mbere yuko tugaruka kuri iyi nkuru ku buryo burambere ka twisabire niba ari ubwa mbere ubanye natwe kanda kuri sabone cyangwa subscribe niho wajya gukanda ku nzogera kugira ngo tujye dushyiraho inkuru notification ujye uzibona uri mu ba mbere inkuru zacu ujye uzikurikirana agatanu kuri gatanu ibintu byoroshye rero reba munsi ya video yawe urabona hano subone cyangwa subscribe ubundi hakande ubundi niho wajya gukanda ku nzogera tujye dushyiraho inkuru ujye uzibona uri mu ba mbere kurashe cyangwa se ritaje aya makuru asangiza inshuti n'abavandimwe mu kintu wibagirwe gukora like ujye hasi muri comment usige igitekerezo cyawe kuko nacyo ni ingenzi cyane byizo bishimiritse n'ibira byo binenge kugira ngo tubone uburyo dukosora tujye tukugeza amakuru acukumbura mu buhanga amakuru acukumbura mu bushozi ndetse amakuru uyizewe cyane nkwaikas uko twari tubikomojeho ni inkuru y'icamugongo ni inkuru yakomeje kugenda igarukwaho mu karere ka Gicumbi muri diyosezi ya Byumba n'urupfu rw'umupadiri rwaje kuba rwashengura imitima ya benshi cyane cyane abasaseridoti bakoranaga n'uyu mupadiri ndetse n'umwepiskopi wa diyosezi ya Byumba Papiasi nawe akaba yaje kuba yababazwa n'urupfu rw'uyu mupadiri benshi rero bakimara kumva ibyaya makuru bakaba bagize intimba zikomeye cyane ku mitima ndetse benshi bakaba bagiye banamwifuriza kugira iruhuko ridashirwa agenda batanga ibitekerezo bigiye bitandukanye nkuko amakuru arimo kugenda bigarukwaho n'umupadiri witwa Sylvain Ndayizeye Habiyambere wo muri diyoseze gatolika ya Byumba wari urwariye mu bitaro bya CHUK akaba yaje kwitaba Imana kuri iki cyumweru tariki ya 21 Nyakanga umwaka w'ibihumbi 2024 akaribwo inkuru y'incamugongo yaje kumvikana ko uyu mupadiri amaze gushiramo umwuka ni ibintu byaje gutera intimba ikomeye cyane mu mitima y'abakristo hano muri diyosezi ya Byumba aho uyu mupadiri yakoreraga ubutumwa bwe ndetse urupfu rwe rukaba rwaje rusana rutunguranye dore ko abenshi kubyakira byabaye nk'ibigoranye bamwe mu bakristo babanaga n'uyu mupadiri muri diyosezi ya Byumba aho yakoreraga ubutumwa bwe dore ko babanaga nawe kenshi haba muri misa zigiye zitandukanye aba muri misa za mu gitondo misa zo ku cyumweru ndetse na misa za nimugoroba aba bashaka kuzitabira akaba ari umupadiri wageragezaga kwitwararika ndetse yitwara neza haba mu bakristo ndetse n'abasasaridoti yabanaga na buhano yakoreraga ubutumwa muri diyoseze ya Byumba bamwe rero mu bakristo bakaba bafite intimba ikomeye cyane bitewe n'uburyo yarabanye nabo imitima yabo ikaba ikomeretse ku buryo bukomeye cyane
nkuko biri kugenda bigarukaho rero mihango yo guherekeza no gushyingura uwo mupadiri ikabizaba kuri tariki ya 30 Nyakanga umwaka w'ibihumbi bibiri na 2024 nkuko bikubiye mu itangazo ryo kubika rya diyoseze ya Byumba imaze gushyira ahagaragara. Ni itangazo rigira riti umushumba wa diyoseze gatolika ya Byumba Musenyeri Papias Musengimana afatanije n'umuryango wa Padiri Salove Ndayizeye Habiyambere ababajwe no kumenyesha abepisikopi abasasaridoti abihayimana n'abakristo bose ba diyoseze gatolika ya Byumba abavandimwe n'inshuti ko uwo mupadiri Salove Ndayizeye Habiyambere yitabye Imana kuri iki cyumweru tariki ya 21 Nyakanga umwaka wa 2024 mu bitaro bya Sehashika. Iryo tangazo rirerekana ko imihango yo kumuherekeza no kumushyingura izaba ku itariki ya 30 Nyakanga umwaka wa 2024 saha y'isaa 7 hazahimbazwa misa yo kumuherekeza muri katedrali ya Byumba ikazakurikirwa no kumushyingura mu irimbi rya diyoseze ya Byumba. Padiri Salove Ndayizeye Habiyambere yakoreraga ubutumwa bwe bwa gisasaridoti muri katedrali ya Byumba n'urupfu rwakoze ku mitima ya benshi bakundaga uwo mupadiri bamwe bandika ubutumwa bumwifuriza kuruhukira mu mahoro bihanganisha n'umuryango we bifashishije imboga nkoranyambaga bitewe n'intimba rero bari bafite ku mitima yabo kubyakira bikaba ari ibintu bitabashije guhita bibakundira. Ikaba ari inkuru ikomeje kugenda igarukaho cyane haba mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Natwe rero tukaba atuje kugira ngo tuguhe amakuru tuguhe idonido y'icyateye urupfu uyu umupadiri. Bamwe mu batanze ubutumwa bwabo ku mbuga nkoranyambaga bakaba harimo Abineza Rufonse aho yagize ati nyagasani yitangiye amwakire aruhukire mu mahoro. Claudine Ishimwe Nkusi nawe akaba yagize ati ruhukira mu mahoro padiri watubereye umubyeyi mwiza. Mugabe Albert nawe akaba yagize ati nyagasani Yezu Kristo amwakire mu bwami bwe. Murenzi Simeon nawe akaba yagize ati nyagasani amwakire mu mahoro. Arumeri Kayihura nawe yagize ati yiruhukire mu mahoro padiri yari inshuti y'abantu benshi yajyaga anadusura mu muryango wanjye yari umuntu umwiza cyane. Tuyisenge nawe akaba yagize ati Imana imuhe iruhuko ridashira kandi ihoze umuryango umugari asize. Uwineza Davia nawe yagize ati nyagasani amwiyereke iteka aruhukire mu mahoro. Bamwe mu bakirisitu bakomeje kugenda babazwa n'urupfu rw'uyu umupadiri bakaba bagize bati se abapadiri bacu bari kuzira iki ko bari kugenda bapfa cyane muri uku kwezi kwa Nyakanga umwaka wa 2024. Kiliziya Gatolika ikabipfushije abapadiri babiri aribo Padiri Salove Ndayizeye Habiyambere wa diyoseze ya Byumba witabye Imana kuri itariki ya 21 Nyakanga umwaka wa 2024 ndetse na Padiri Felicien Hategekimana wo muri diyoseze Gatolika ya Gikongoro witabye Imana tariki ya 8 Nyakanga umwaka w'ibihumbi 2024. Guko ngayo rero amakuru akomeje kugenda garuka hano muri kano karere ka Gicumbi natwe tuje kugira ngo tubahe update z'inkuru ikomeje kugenda ibabaza abatari bakeya. Niba ari ubwa mbere ubanye natwe reka twisare ukanda kuri subscribe cyangwa subscribe niho wagiye ukanda kunzogera kugira ngo tujye dushyiraho amakuru notification ujye uzibona uri mu bambe inkuru zacu ujye uzikurikirana gatanu kuri gatanu kurashira cyangwa se paritaje ya makuru yasangize inshuti n'abavandimwe. Ikindi niwe bagiye gukora ari kujya hasi muri comment wasiga igitekerezo cyawe kuko nacyo ni ingenzi cyane ibyizo bishimeretse n'ibyo nabyo binenga kugira ngo tuno ryo dukosora tujye twigeza amakuru acukumbura mu muhanga amakuru acukumbura mu bushobozi ndetse amakuru yizewe cyane. Wakoze kubana twe rero ciao ciao bye bye amakuru naka agaruka.